hari ibintu benshi bakunda gusizaniraho ngo ingwe iramutse ibonye umuzigaba ngo ntabwo ishobora kumurya, intare ibonye umushambo wapi rwose baba inshuti. Ese ibyo bintu ujya ubyumva? Abantu bitiriwe ikirangamuryango cy'imbwebwe ni abasita n'abashingo, ariko bose bakayigiraho ibintu bitandukanye byabo. Urugero, abasita imbwebwe ubundi bivuga kuba maso no gukenga. Reka ntangirire ababaza hanyuma mbanze nkubaze ntese ko uyu munsi wavuze gahoro gahoro witonze morale yagiye he? Oya, hari abantu bambwiye ko hari ibyo mvuga nirukanka ntibabyumve. Niyo mpamvu natwaye gahoro gahoro kugira ngo hatazagira uwongera kumbaza ibibazo byo kuba tumvise. Twongeye kubasuhuza bakunzi ba Ntsinzi TV, n'amahoro ishya n'ihirwe mu bihe byose. Twagarutse gutaramana namwe. Hashize igihe kirekire tubagezaho ibiganiro ku miryango migari y'Abanyarwanda, iruka ryabo, ibicumbi babumbiyemo, imiryango migari ndetse n'inzu z'imiryango. Turacyakomeje, twabarondoreye imiryango yabaye Abanyarwanda ku bw'impanuka. Iyo tuvuga ni abasigari n'indara, ndetse turanambuka tubagezaho byinshi kujyanye n'imiryango itera umwaku. Ntabwo twayivuze, twayiciye ruhinga nyuma, ariko twabasobanuriye byimazeyo igituma umuntu abaho akaba umutera mwako, ko bikomoka ku miziro aba yararenze, bigatuma bikivume bamuvumira ku Mana yeze baturiya n'umutera mwako. Turacyakataje rero, tugiye kuganira ibiranga muryango. Benshi bakunda kubyita ngo ni ibiranga bwoko, ariko twe twaboneye izina riri ryo ku Ntsinzi TV tubyita ibiranga muryango. Muze rero tubahaye ikaze, muze dutaramane namwe, muze mutaramane natwe, dutaramane u Rwanda, tuganire ku biranga muryango by'imiryango migari y'Abanyarwanda. Mu miryango migari y'Abanyarwanda dufite ibiranga muryango bigera muri 24, kuko hari imiryango igera muri 2 itagira ibiranga muryango dufite mu mateka y'u Rwanda. Nkuko amateka y'imitabihe ku gihugu cy'u Rwanda bigaragaza, ndavuga ibyo dusangiye muri iki gitabo duhora tubabwira cyitwa Iyoroka ry'Abanyarwanda, inkomoko y'imiryango migari, cyarasohotse kirahari mu kigure mu isomere. Mwe gukomeza kuvoma mu mvugo ngufi ndimo gukoresha, ahubwo mugende mucurure mucukubiri n'ibibayobya, mumenyeho mukomoka, mumenye isano musangiye, munamenye umurage w'iwanyu. Ese Abanyentsinzi, ndavuga Abasinga, muraho. Abanyaburumbuke, ndavuga Abagesera, mbese murakomeye. Abahondogo, muraho. Abungura, Abaremanganje, murakomeye. Abarenge, Abikirenga, Abanyakarama, Abenuburame, Abanyiginya, abantu bambye ku butunzi n'ubupfura, Ababanda, Abanambiramurage, mbese muraho. Mwigire hino noneho tuganire ku biranga bwoko, ibiranga muryango by'iwanyu, mumenye n'icyo bisobanura mu muco n'amateka y'u Rwanda. Imiryango migari y'Abanyarwanda niho dusangamo ibiranga muryango benshi bakunze kwita ibiranga bwoko, biba bifatiye cyane ku nyamaswa nk'ikinyabuzima gisangiye u Rwanda n'abantu. Ibinyamuryango, ibiranga muryango byinshi bifatira ku mico mbonera y'ubumana n'ubumuntu n'ubupfura Abanyarwanda bakwiye kwitoza, ndetse n'imico myiza basanga n'icyo kiranga muryango Abanyarwanda bakagerageza kuyimakaza mu mibereho yabo ya buri munsi. Igena ntekerezo cyangwa se filozofi yadukanye ibiranga muryango tuyikesha Umwami Ndoba watwaye u Rwanda hasaga mu 1913 kugeza 1246. Nibwo yagize ati, ibimera, ibidukikije, urusobe rw'ibinyabuzima ni ikiremwa kimwe n'umuntu. Ni gute umuntu yabibungabunga bikamugira umumaro nawe akabagira umumaro? Ni gute umuntu yagira n'isano n'ibibaho, ntagire kimwe cyangiza ikindi? Umuntu ntagire icyo yangiza cy'ikiremwa cy'ibidukikije, n'ibidukikije ntibyangize umuntu. Iryo gena ntekerezo dukesha Umwami Ndoba niryo ryavumuyemo ibiranga muryango dufite mu mateka y'u Rwanda, aho
niho yateruye agira ati amashyamba ibimera ibinyabuzima n'inyamaswa n'umubiri umwe n'abantu niyo mpamvu hagomba kubaho gahunda ihamye yo kwita ku rusobe rw'ibinyabuzima nk'uko ubuzima bw'umuntu bwitabwaho Ndoba nibwo yateruye ati reka turebe uburyo twagena igena ntekerezo rishingiye ku muryango n'ibinyabuzima nibwo yaciye iteka rivuga ngo kirazira kwica inyamaswa ihungiye mu rugo rwawe ahubwo iyo iba yabaye inyana mu zindi igomba kubungabungwa igahabwa agaciro burya intare itorotse ikava mu ishyamba ikagusanga mu rugo ntago ubukiyishe ahubwo iyo wabaye inka mu zindi ugomba kuyibungabunga iyo ni filozofi cyangwa se igena ntekerezo rya dukanywe n'umwami witwa Ndoba agamije kubungabunga ibidukikije ndetse n'urusobe rw'ibinyabuzima nkuko tubikesha uwo mwami niwe washyizeho irangamuryango bigera muri 2024 by'imiryango migari y'abanyarwanda ndetse ari by'ibibi bikurikira umuryango w'abasinga ikirangamuryango cyabo ni Sakabaka Sakabaka icyo bashatse gusobanura umpaye ijambo nzari guhaye rwose wari waryihariye kuva utangiye ariko umwanya ni uwawe mbere y'uko ugera hirya mu birangamuryango bya buri muryango ugiye kutubwiraho byitwa ibirangamuryango ryari hera ubundi uzubitubwire tumenye nibyo tugiye kumva byiswe ibirangamuryango nyuma y'igihumbi 1246 kuko umwami wabishyizeho yitwa Ndoba Ndoba ni umwami watwaye u Rwanda asaga mu 2013 kugeza 2046 ni washyizeho iryo gena ntekerezo ati umuntu inyamaswa ibidukikije urusobe rw'ibinyabuzima byose ni umubiri umwe n'umuntu kandi byose bisangiye u Rwanda ni gute byabana kimwe kibungabunga ikindi ari nabwo yavuze ati hari inyama hari imico mbonera inyamaswa zikwiye kwigisha umuntu ariyo mpamvu abana bakwiye kugira ikibaranga ariko aho abakurikirana Intsinzi TV mukurikiye mutandukanye ibintu bibiri hari icyo bita umuryango uyu n'uyu ufite ibyo uzira hari n'icyo bita mu Kinyarwanda umuryango uyu n'uyu ufite ikiwuranga ni ibintu bibiri icyo tugiye kubanzirizaho ni ibiranga muryango inyamaswa ihagarariye umuryango uyu n'uyu wayireba ukavuga uti iriya ni intare intare ni abashambo ariko hakaza n'ikindi gice cy'imiryango ifite ibyizira imiryango dufite ibyizira igera muri ine ntabwo ari yayindi 2026 ni nayo yonyine gusa iyo nayo turi buze kuyireba muri iki kiganiro tugiye gukora muri uyu munsi noneho rero sinzi niba wo ikibazo gishubijwe wankundira nkakomeza nkabwira abakurikirana Intsinzi TV ibiranga muryango n'umuryango bihagarariye komeza ubwo nanjye ndakomeza nandike ndagutega ibibazo nk'ijana n'ubisimbu kugende nta kibazo rwose ujya guhiga n'impeshyi abazibige gaciye nanjye imigara narayimeshye nkindinda yihanagura wampamagaye naje mpamiriza nuko nuko abasinga ikiranga muryango cy'abasinga ni Sakabaka Sakabaka ikisobanuye ni umutware w'ikirere n'ibiguruka byose umurage wabo bakomora kuri Sakabaka ni Intsinzi y'ibihe byose n'ubutware buzimagije isi abasinga murabyumva ikiranga muryango cyanyu ni Sakabaka bishaka kuvuga ngo ni umutware w'ibiguruka byose ndetse n'ikirere imico mbonera bigira kuri Sakabaka ni Intsinzi y'ibihe byose n'ubutware buzimagije ikirere ni ukuvuga ngo buri muryango uragenda uvugwamo ibintu bigera muri bine icya mbere ikiranga muryango nako icya mbere umuryango icya kabiri ikiranga muryango icya gatatu igisobanuro cyacyo icya kane imico mbonera cyangwa se imyitwarire bakwigira kuri iyo nyamaswa nk'ikiranga muryango cyabo twagiye abo bita abarenge abarenge nabo ngira ngo murabizi ko twabyumvishe mu mateka
imiryango migari y'abanyarwanda abarenge bakomoka ku gicumbi cy'imiryango y'abasinga nabikiranga muryango ya cyabo ni Sakabaka ari byo bivuga umutware w'ikirere n'ibiguruka byose imicumbonera bigira kuri Sakabaka cyangwa se icyo bakuye kwitaho bavoma kuri Sakabaka ni bya bindi n'insinzi ibihe byose n'ubutware bujimagije isi abongera nabo n'umuryango mugari ukomoka ku basinga bakomoka kuri Mwongera wa Rurenge ikiranga muryango cyabo ni isha inyamaswa yisha ari byo bivuga kunyaruka no kwihuta muri byose imicumbonera cyangwa se inyigisho cyangwa se ikitegezo bakura kwisha no gukora byinshi kandi vuba wo ni wo murage wabongera wo kwa Mwongera wa Rurenge hari kandi ababanda nabakane ikiranga muryango cyabo ni igikono ibisobanuro bishaka kuvuga kutarambirwa no kutagoheka icyo bigira ku gikona cyangwa se umuco bakura ku gikona nta wundi nuko namba ku mugambi no gupfira ibyo wemera no kudahuga kunamba ku mugambi gupfira ibyo wemera ndetse no kudahuga umuryango wa gatanu nabenengwe ikiranga muryango cyabo ni ingwe bivuga umutware w'ishyamba n'ibinyabuzima birimo icyo bigira kungwe ari nayo mwitwarire yabo bihe byose ni ukwigirira icyizere n'ubugabo butisukirwa ese abenengwe mwumvise abanyakarama ni abagatandatu kuko nabo bakomoka ku benengwe ikiranga muryango cyabo nabo ni ingwe bivuga umutware w'ishyamba n'ibinyabuzima biririmo icyo bagira kuri icyo kiranga muryango ari nawo murage ni ukwigirira icyizere n'ubugabo butisukirwa umuryango wa karindwi nuwo bita abasita abasita ikiranga muryango cyabo ni imbwebwe imbwebwe icyo bisobanura ni ukuba maso no gukenga umurage bakura ku mbwebwe kutagamburuzwa n'amakuba no kwihangana umuryango wa munani nabungura abungura ikiranga muryango cyabo ni ifundi bivuga amahoro no kuramba icyo bakuraho umurage bakura ku ifundi ni mwinshi no kugira ubwaguke ndetse n'uburame umuryango wa cyenda nabazigaba ikiranga muryango nabo ni ingwe umutware w'ishyamba n'ibinyabuzima birimo nuko ngo umurage bakura ku ngwe nabarema byiza ndetse n'abadakorwamo kuvuga ngo badakorwamo n'abantu udashobora kurwanya ngo ugire umunyago ubakuraho umuryango wa cumi n'abagesera ikiranga muryango cyabo ni inyamaswa nako ni inyamanza bivuga imigisha no gutunganya gahunda zose umurage bakura ku nyamanza ni uburumbuke mu ngeri zose uburumbuke bw'abantu amatungo ndetse n'umwero w'ubutaka umuryango wa cumi n'umwe ni abanyiginya abanyiginya ikiranga muryango cyabo ni umusambi bivuga imihango no gutanga amahoro iyo bavuze imihango ni imirimo myinshi gukora imirimo myinshi no gutanga amahoro noneho umurage bakura ku musambi ni ukugira ubuntu no gutekerereza igihugu abasindi ni abacumi na kabiri nabo umuryango wabo ikiranga muryango cyabo bagisangiye n'abanyiginya ni umusambi aribyo bivuga imihango no gutanga amahoro bakagira umuco bigira ku musambi kw'abanyabuntu no kurangaza imbere no kuba bazakizigenza
bakaba abantu batwara abandi abagana aheza. Umuryango wa 13 ni abashambo. Ikiranga muryango cyabo ni intare. Intare bivuga umwami w'ishyamba n'abatwara isi yose. Abashambo umurage wabo isomo cyangwa se imico mbonera bakura ku ntare nuko abanyabuntu nuko abanyambaraga ndetse n'abanyamahoro. Amateka y'u Rwanda, amateka y'inyamaswa n'ibinyabuzima bubaho, intare ni inyamaswa nziza y'inyamahoro itenderanya igira urukundo, ariko iyo yendereje irakuvumbukana kandi ntago uyicika. Ngo ni wo murage w'abashambo, abanyambaraga b'abanyamahoro. Umuryango wa 14 nabo bita abahondogo, bakomoka kwa Muhondogo wa Kanyabugesera Mugondo wa Gihanga. Ikiranga muryango cyabo ni ishwima. Ishwima bivuga guhirimbana muri byose. Umurage bakura ku ishwima cyangwa se imyitwarire bavoma kuri iyo soko y'inyamaswa bita ishwima ni inkubana rusibana. Gukubana rusibana ni ukuvuga ngo ni ukurwana impundura ukageza icyo ushoboye cyose kugira ngo umwanzi atakuva mu maboko. Umuryango wa 15 ni abatsobe. Abatsobe bagira ibirangamuryango bibiri, harimo intama ndetse n'umusambi. Ibisobanuro byabyo ni amahoro, umushyikirano n'ubworoherane. Icyo bakura ku ntama no kugira ibanga no kugira umutima. Ubu ni wo murage, ni iryo somo, nicyo cyitegererezo bakura ku ntama ndetse n'umusambi. Umuryango wa 16 ni abega. Ikirangamuryango cyabo ni igikeri, bishaka kuvuga gucunga amazi n'ubuzima bw'ibiri mu butaka. Umurage bakura ku gikeri n'ubureba kure, icyitegererezo n'ubudahangarwa. Umuryango wa 18 ni abaha. Abaha ikirangamuryango cyabo ni igikeri cyangwa se uruvu. Ni kimwe n'abega, bavuga gucunga amazi n'ubuzima bw'ibiri ku butaka, ariko bakagira icyitegererezo bakura ku gikeri n'uruvu, kuba indangamirwa no guhaza ibyiza igihugu. Abakono nabo ni igikeri, gucunga amazi n'ubuzima bw'ibiri ku isi, bakaba abanyamaboko adatentibuka. Abashingo n'umuryango wa 19, ikirangamuryango cyabo ni umuriro ndetse n'imbwebwe. Ibisobanuro byabyo ni uburame bw'umwami, ubusugire bw'igihugu n'umwe bw'abaturage. Abashingo icyigisho cyangwa se icyitegererezo bakura ku mbwebwe n'umuriro ni ubumwe n'uburame. Umuryango wa 20 ni abacyaba. Ikirangamuryango cyabo ni impyisi, bishaka gusobanura gucunga ibitaramo, kuganira neza, gusetsa no kwidagadura. Inyigisho bakura ku mpyisi ni ukuba abaragwa mu bantu n'abarema amahoro. Abahinda ni umuryango wa 21 mu dufite u Rwanda. Ikirangamuryango cyabo ni kimwe na basekuru b'abazigaba, n'ingwe umutware w'ishyamba n'ibinyabuzima birimo, akaba ari abarema byiza n'abadakorwamo. Umuryango wa 22 ni abashi. Abashi nabo ikirangamuryango cyabo ni ingwe, umutware w'ishyamba n'ibinyabuzima birimo. Inyigisho bakura ku ngwe ni abahaza burame n'indangamirwa. Umuryango wa 23 ni abahavu. Abahavu nabo bakomoka ku bashi, ikirangamuryango cyabo ni ingwe, umutware w'ishyamba n'ibinyabuzima birimo. Nabo icyo bigira ku ngwe ni abahaza burame n'indangamirwa. Umuryango wa 24 ni abahunde. Abahunde basangira ikirangamuryango
na basekuru b'abasinga nabo ni sakabaka umutware w'ikirere n'ibiguruka byose kurwana ishyaka n'ubudatenguha niyo nyigisho bakura kuri sakabaka imiryango yindi sigaye ndavuga abasigari n'indara niyo miryango mateka y'u Rwanda itarigeze igira ibiranga muryango bitewe n'uko iyo miryango yavutse nyuma y'uko umwami Ndobatanga yavutse ahasaga mu 1411 muri ya ntambara igitero cya kabiri abanyeru bagabye mu Rwanda abarokotse abakize abinyufuye umuheto w'umwami Sekarongo n'ingabo ze nibo baremye umuryango mugari witwa abasigari cyangwa se abasigi ndetse n'indara iyo miryango migari y'abanyarwanda hariyo mubona isangiye ibiranga muryango harabo basanze ifite ingwe ukabona n'abasangiye sakabaka n'umusambi ariko ugasanga inyigisho bakura ku murya kuri iyo nyamanswa zitandukanye natanga nk'urugero nk'abahinda abashi ndetse n'abahavu bose basangiye ingwe ariko abahinda isomo bakura ku ngwe n'abarimo byiza n'abadakorwaho mu gihe abashi bakuramo abazahura burame n'indangamirwa ndetse n'abahavu bakabigenza uko nguko ibyo nibyo biranga muryango icyo bisobanuye n'inyigisho bakura kuri ibyo biranga muryango nkuko byagenwe n'umwami Ndoba ahasaga mu 1246 ababazaga abasobanuzaga ibiranga muryango by'iwabo ngibyo mwabibonye ahasigaye dutegereze ibibazo muzagiraho twiteguye kubasubiza umwanya nuwawe reka ntangirire ababaza hanyuma mbanze nkubaze ntese ko uyu munsi wavuze gahoro gahoro witonze morale yagiye he oya hari abantu bambwiye ko hari ibyo mvuga nirukanka ntibabyumve niyo mpamvu natwaye gahoro gahoro kugira ngo hatazagira uwongera kumbaza ibibazo byo kuba tumvise nta yindi mpamvu yabiteye kuko ngo haraho nagiraga nkavuduka kugira ngo hari kamye ndi inyuma igiye kungonga bituma noneho bambwira bati gitwara ibintu wagabanyije volume nyagabanyije volume n'umuvuduko niyo mpamvu wumva navugaga ngo abanaba umuryango uyu n'uyu urangwa n'iki kivuga gutya iyi nyamaswa niyo bigiraho imico mbonera iyi niyi kugira ngo ubutatazagira bigiraho ikibazo ariko n'igitabo yoroka ry'abanyarwanda n'inkomoko y'imiryango migari kirahari bizakwisoba uzagishake ugisome cyo muri biblioteca Caritas kirezi ndetse na n'icyizere yihuye muzabisangamo mu isomere mumenye ibiranga muryango byanyu ibibazo ntabwo biza kuba byinshi ni bike pe hanyuma ibindi turabitegereza mu bakundi biganiro byacu bya buri munsi haraho wavuze isha hari n'abayita ingeragere cyo si ikibazo haraho wavuze imbwebwe imbwebwe hari abantu batukana imbwebwe habate bambwebwe uravuga iki kuki abo bantu babahaye inyamaswa cyangwa se ishobora kuba isuzuguritse cyangwa ishobora kuba ubundi rero mu mateka y'u Rwanda bashakaga ibyiza ibyo dukunda kwita positivite mu gifaransa bityo baharaniraga n'ukureba ngo ese iriya nyamaswa ni ikinyabuzima mbere na mbere gisangiye ubutaka gisangiye u Rwanda n'umuntu hako ubundi imbwebwe yishushanya hari abantu batazi iby'inyamaswa imbwebwe n'ubuhe bwoko ni we imbwebwe ni imbwa y'ishyamba niyo yitwa imbwebwe imbwa y'ishyamba niyo yitwa imbwebwe ntabwo iryana se ngiri y'abantu muya iraryana arega inyamaswa zose uko bigaragara inyamaswa yari yose yaryana bitewe n'uyisagariye hako ninge wayivuze kandi nayo tuzi ukuntu ikora ariko icyo abanyarwanda baharaniraga imbwebwe nayo uretse ko imbwebwe yitinya umuntu ntabwo yipfa kuryana yo ikunda kurya inyamaswa zo mu rugo nk'amatungo ishobora kurya inka intama n'ihene ikabigundagurana nabyo ariko usibye ko itapfa kubyigondera ariko akenshi ni inyamaswa yibera mu ishyamba ikunda kurya imbeba utunyamaswa duto tuba mu mashyamba nuko ngo rero
nubwo bayita imbwebwe ba muntu bakamwita imbwebwe kimwe n'uwo bita impyisi ntabwo intego nyirizina ya ndoba cyangwa se y'umurage dukura mu Rwanda ku makorambere batubanjije ariyo kwitonga inyamaswa y'iniyi ahubwo barebaga ngo imico mbonera twayivomaho ni iyihe byatuma itwitirirwa niyo mpamvu ubona mu mateka y'u Rwanda abantu bitiriwe ikirangamuryango kimbwebwe ni abasita n'abashingo ariko bose bakayigiraho ibintu bitandukanye byabo urugero abasita imbwebwe ubundi bivuga kuba amaso no gukenga umva ni imico mbonera bayibonyeho bati imbwebwe ikunda kuba amaso ntishobora kuba aho abantu babona kuko bazi ko bayizi ko bayica ni inyamaswa mbere nigeze iwacu natuye ahantu ku ishyamba gitwaga mu rya rugereka abiwacu barahazi hakundaga kubamo imbwebwe imbwebwe kugira ngo isohoke yambukiranye umuhanda yagombaga kumoka gatatu yabona nta muntu yikanze ikabona kwambuka nuko ngo nukugira amakenga no kuba amaso ariko bakayigiraho ibyo bita kutagambuzwa n'amakuba no kwihangana ni inyamaswa ibaho mu buryo bugoranye kubona ibyo kurya birayigora kuko yirira udusimba dutoya kutubona birayigora ntabwo ishobora kujya mu ngo ngo ntabwo irya ibintu by'ibiribwa nk'izindi mbwa zo mu ngo ahubwo yiberaho gutyo abashingo nayo n'abari bafite icyo bayigira abashingo ariko mujye mutandukanya abashingwe n'abashingo mukunda kubyitiranya hari abenshi nagiye mbona batangaza commentaire bitiranya abashingo n'abashingwe na n'imiryango itandukanye boneraho ugira icyo yivugaho abashingwe bakomoka kuri rushingo rwa byungura bya mateke ya rurenge abashingwe abashingo abashingwe bakomoka kuri rushingo rwa byungura bya mateke ya rurenge kuko ngo abashingo nima basitaho ngaho oya abashingo nabo mu gicumbi gikuru cy'abasinga abashingo ni abasita ni base wawe abashingo kuko abashingo bakomoka kuri byungura abasita nabo kwa gasita kandi abasita nabungura bose bakomoka kwa mateke nuko ngo abasita nabungura bavindimo noneho abashingo bo abashingo bakomoka kuri nkoko ya gashingo ka gashubi ka gihanga nuko ngo abashingo bona abuzukuruza babanyiginye abantu we mujya mubyitiranya ngo abashingo n'abashingwe ni n'abantu babiri bakumo batandukanyije n'ibisekuruza kuko n'inzu zabo z'imiryango ziratandukanye cyane cyane ko n'igicumbi gikuru cy'imiryango yabo gitandukanye ubundi se abashingo n'abashingwe bari kuri level imwe ugereranyije uko wubatse cya giti bose ni imiryango cyangwa harimo inzu n'inzu none se hano ko hari aho wavuze abashingo bavuze abashingwe ko ntabwo bavuze bo nta abashingwe abashingo ni umuryango mugari nta sorry aho nani nibeshye abashingwe abashingo ni umuryango mugari hanyuma abashingwe ni inzu umva ntabwo bari mu abashingwe ni inzu yo kwa rushingo rwa byungura ya mateke nuko ngo ni inzu yo mu bungura mu gihe abashingo ari umuryango mugari wo mu banyiginya umva ko nta nubwo bari no mu rwego rumwe ntabwo ari mu rwego rumwe ntibari mu rwego rumwe ntibabahuje n'ibicumbi bikuru nivanga abashingo na basinga na abasinga abashingwe na banyiginya oya abashingwe na abasinga abashingo na abanyiginya biratandukanye nuko ngo rero abashingo ikirangamuryango cyabo ni imbwebwe n'umuriro bivuga uburame ubusugire bw'igihugu n'umwe bw'abaturage icyo bigira ku mbwebwe ndetse n'umuriro n'ubumwe n'uburame ikindi kibazo hari aho wavuze umusambi nibyo umusambi wavuze umusambi hanyuma wongeraho imihango imisambi no gushingwa imihango imisambi sigira iyi mihango ubwo bihurira he ubundi icyo bivuga urabona buri kiranga muryango
kifite igisobanuro cyacyo. Ni ukubera iki aba nabahaye iki kirangamuryango ni igisobanuro. Icya gatatu bagikuraho iki yemico mbonera. Nuko ngo rero abanyiginya ni umusambi uvuga imihango no gutanga amahoro. Imihango icyo bishaka kuvuga ni imirimo myinshi gukora ibintu byinshi. Urugero ngo umusambi ni inyamaswa igira akazi kenshi ni umutako ngo hari n'abayirya ni bimenyetso ndangamateka ni byinshi cyane umusambi. None yo gutanga amahoro rero nuko ngo ubwayo ni inyamahoro. Icyo rero akaba ari cyo abanyiginya abasindi bigira ku musambi ndetse bakayikuraho n'umurage w'ibihe byose wo kugira ubuntu no gutekerereza igihugu. Ikindi haraho bavuze y'abahondogo, haraho bavuze ishwima y'abahondogo. Hari naho noneho twumva indwara yitwa urushwima. Haraho bihurira ngo bebe urushwima ni indwara, ishwima ni igisimba. Ntasano bifitanye bikuba bipfobeje ugasanga. Oya ntasano bihuriye urushwima se ko ari indwara umuntu arwara y'uburozi. Naho ishwima ni inyamaswa ibaho ikunda kunywa amaraso y'inka. Ishwima ni agasimba kaba mu nzuri zitameze neza zidakoze neza. Ishwima ni inyoni. Oya ni agasimba kajya kumera nk'intuza nk'urutambara gafite amababa. Kaza ku nka kakayiruma kakayinywa amaraso. Kajya kumera nk'urutambara kajya kumera nka gafite amabanka y'intuza ahubwo nka iki ni nk'urutambara uko kameze. Nuko cyangwa nk'uruyuki karaza kakayinywa amaraso karangiza kakagenda ni kwishwima ibaho. Urumva urushwima ni ishwima ntabwo ni inyamaswa zitandukanye. Hanyuma se ako kantu ko wumva kabangama ongera uvuge ngo nakabaki nakabahondogo ngaho bihuze twumve. Nuko ngo ishwima ni uguhirimbana muri byose kandi icyo abahondogo bakura ku ishwima ni inkuba na rusibana. Nuko ngo muri make ni inyamaswa na akanyamaswa gakoresha uko gashoboye kose kakabona inyamaswa kanywa amaraso kugira ngo kabeho kuko gatungwa n'amaraso y'inyamaswa. Nuko ngo iyo kitumye kujya kunywa amaraso y'inyamaswa niyo yagahungura kajana ntikayivaho. Nibyo bita gukubana rusibana gukoresha imbaraga zose kugira ngo ugere ku cyo watekereje. Muri make niko ishwima ibaho. Burya ishwima irumye inka inkihita yiruka ikagenda ikicisha mu biti byinshi cyane kugira ngo urebe ko byayihungura ikavaho. Ariko iyo itaramara kuzura ngo unywe ayo maraso ihage ntabwo ishobora kuvaho. Nuko ngo rero niwo murage abahondogo bafite wo gukubana gukoresha imbaraga zose kandi ntuve ku izima icyo ushaka utarakigeraho. Bishatse kuvuga ko inkuba na rusibana hari aho bihuriye n'inkotanyi. Inkuba na rusibana urabyo birasa gusobanura birasa birasa ariko aho bitandukanira inkotanyi zo zigira amayeri menshi. Iyo habinaniranye zifata ariko amayeri ni mu giswahili ubundi byitwa ubucakura mu kinyarwanda. Ubucakura bwinshi ubwenge bwinshi ariko mu gihe yo inkuba na rusibana isibanira ku kintu kimwe. Sinzi niba ubyumva bitandukanye. Nuko ngo iyo ifashe kimwe ni icyo ngicyo nta plan A nta plan B igira. Mu gihe inkotanyi yo iyo habinaniranye ifata aha ariko intego ari iki ari kugera kuri kiriya kimwe. Ikindi kibazo ko inyamaswa ari nyinshi ugasanga hari imiryango ibiri bayihaye cyangwa se ikirangamuryango cyayo ari kimwe. Logique irimo ni iyihe cyangwa se nyurabwenge irimo ni iyihe? Icyo nakwitaho ndabona atari ukwita ku nyamaswa zisa ahubwo ni ukwita ku byo bigiragaho. Kuko naguhaye nk'urugero nabivuze hari nk'ingwe. Ingwe naba zifatiye ku bazigaba, ingwe zifatiye ku bene ngwe, ingwe zigafatira ku banyakarama, ku bahinda no kubashi. Ariko
imico mbonera bavuba kungwe ntago ari imwe. Urugero nk'abashi ingwe bayikuraho kuba abazahura burame abahaza burame n'indangamirwa. Mu gihe abazigaba bayikuraho icyo bita abazigaba bayikuraho kurema ibyiza no kudakorwamo. Umva bisase. Niyo mpamvu rero ikinyenzi ni kimwe burya mu mateka y'u Rwanda kugira ngo ibintu byose bibeho bafataga ibyitegerezo ntahinduka. Inyamaswa nubwo ari myinshi ariko hari abantu batahisemo urugero ntabwo bagombaga guhitamo kuba imbeba cyangwa isiha. Barabye basanga nta mico mbonera bayivomaho. Barabye basanga ntibaba umunyorogoto cyangwa umutubu. Kuko barebye bagasanga nta mico mbonera bayivomaho. Ntabwo bashatse kuba n'ibindi binyamaswa byinshi biba mu ishyamba cyangwa kuba impereryi cyangwa se kuba inkura. Urumva bo bashatse inyamaswa zizwi zifite inyigisho n'imico mbonera bavomaho barazisangira. Ubwo rero burya ngo akari mu ngoma kamanywa n'umwiru na nyirayo buriya ndobi yaba yarahari. Twari kumubaza byinshi cyangwa se abakurambere bacu mpanga Rwanda bahanze imiryango migari twababaza icyo bahereyeho. Ariko igikuru ni kimwe, nuko mbona bashatse imico mbonera bakura ku nyamaswa imwe bakayisangira. Ikibazo kindi uvuze impereryi, wavuze ishwima, twavuze ingeragere n'isha, ariko mvugera majority abenshi mu baragwa ngoma mu Rwanda cyangwa se mu rubyiruko rwo twakita nk'abaragwa ibyo turi kuvuga ibyo by'impereryi n'isha n'ingeragere reka data ushaka kubigenza bumva isomo ry'umunsi ubwo urimo uragana no kumusoza nibyo wowe ntabwo nari nagera kumusozo kuko tugiye gukurikirahozaho imiryango ifite ibyizira uhereye se utaragera ku miryango ifite ibyizira resume yaho hantu kugira ngo uvuge uti umuntu ufite imyaka 15 25 se cyangwa n'undi mukuru ariko wenda utaruzi ibi bintu buri amateka yatumye umuntu ari nk'abantu bashobora kuba banka mu Burayi ku buryo ibingi byabyumva akaba abinganya n'umwana ufite imyaka 13 usanzwe uba mu Rwanda rwose bimubakuri aho nitwaba twibwiye aha narakura mwiki icyo yakuraho biri seriye cyane icyo yakuraho mbere na mbere ni ibintu bigera muri bibiri. Icya mbere ni ikihe? Ni igena ntekerezo ry'abakurambere mpanga Rwanda badusigiye nk'umurage wo kubungabunga ibidukikije n'urusobe rw'ibinyabuzima. Igena ntekerezo ni nka filozofi. Filozofi. Imiteki ni gute abanyarwanda bo hambere babungabungaga ibidukikije? Ndoba ati inyamaswa n'umuntu ni umubiri umwe. Ni gute umuntu yabungabunga ibidukikije n'urusobe rw'ibinyabuzima nta na kimwe ahutaje? Arongera agira ati inyamaswa ihungiye mu rugo rw'umuntu iba yabaye inyana mu zindi ntabwo igomba kwicwa. Iryo somo iyo se ntabwo yakica. Oya, ubwo nyine iyo yahungiye ku muntu iba yafashe ibindi bitekerezo. Kuko burya nujya kubona ukabona ingwe yaje mu rugo iwawe ntabwo iba ikiri yangwe magondo muzi. Burya iba yabaye inyana yabaye inka mu zindi ubwo ibifite ibindi yakurikiye. Kuko iteka ryose filozofi y'inyamaswa cyangwa imitekerezo y'inyamaswa nuko ihunga icungana n'umuntu kuko izi ko umuntu ayihiga nawe ikamuhiga. Ubwo rero yatunyutse ikaza mu nzu mu rugo rw'umuntu iba yabaye inka mu zindi ntabwo ikwiye kwicwa. Icyo gitekerezo rero nicyo bigaragaza ngo ni gute ni iyihe mpamvu yatumye ndoba n'abandi bakurambere mpanga Rwanda b'abami b'u Rwanda batutoje bakaduha umurage wo kubungabunga ibidukikije n'urusobe rw'ibinyabuzima. Irindi somo rya kabiri ni uburyo abanyarwanda bari bazi kujora inyamaswa bakamenya imico mbonera bayivomaho nabo bakwiye kugenderaho. Kuko burya umuntu ni inyamaswa mu zindi ariko ibasha kwihisha kugira ngo uzapfe kuyivumbura biragoranye. Ariko iyo bavuze ngo umuntu umuryango uyu n'urangwa n'igikeri igikeri bakavuga bati igikeri ntabwo ari ikinyamusozi. Iyo bavuze mu Kinyarwanda ngo ikinyamusozi ni umuntu urakazwa n'ubusa utazi gutarama. Igikeri ni umutware w'ibiri ku butaka n'ibiri mu mazi. Bivuga kuramba, ubudahemuka n'ubureba kure. Ubuhita uvuga uti kiriya gikeri ntabwo kijya gihinduka ariko umuntu warahinduka. Ariko bavuze ngo umwega ikirangamuryango cye ni igikeri
bitumenye imico mbonera abega bavoma ku gikeri wakumva basita ukumva imbwebwe batabasita bavoma ku mbwebwe imico mbonera iyi niyi nuko ngo ni ikintu kigaragaza ko ibiriho byose abanyarwanda mu muryango migari babumbiyemo babivomagamo imico mbonera y'ubumuntu n'ubumana bashobora kwitwararika ahazaza habo bakagira umuryango uzira amakenwa ufite ibyiza bibungabunga ibidukikije ngayo nguko rero haracyari ikindi kibazo shushanya ku yindi mibanire y'imiryango cyangwa abagize imiryango n'inyamaswa ziranga iyo miryango jyewe sindi umwega ariko nakunze kubona bavuga bati muberereke umwega ahave udahutaza umwega igikeri cyane cyane iby'imbwebwe byo ntabyo nabonye cyangwa se by'ikindi kintu uko kuntu bazitwararikaho umuryango ufite inyamaswa uyiranga ayitaho gute bayitaho gute nk'igikeri ibyo nabonye iyo bakibonye no mu kuganira bisanzwe uziko ushobora kukibona mu buryo bworoshye abantu bavuga bati have uyu ni umwega hatajya n'ugikubita umugeri have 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 mukireke mukireke nk'uko utakora ku nka cyangwa aka kanya ukoze ku ngagi bashobora kuguca akaboko niyo kuvuga kuguca akaboko ariko baguhana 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 ikira izindi nyamaswa bazitagaho gute izindi nyamaswa ugiye kunyinjiza muri ndi somo ryo guhumurirana kw'inyamaswa nabo ziranga hari ibintu benshi bakunda gusizaniraho ngo ingwira mutse ibonye umuzigaba ngo ntabwo ishobora kumurya intari ibonye umushambo wapi rwose babifuti ese ibyo bintu ubyumva ndabyumva okay reka nambere yuko dukomeza kuri icyo reka tubanze ngusubize kuri icyo ngicyo iryo rye na ntekerezo urumva ko nubundi ryuzuza neza filozofia ndoba kuko niba umwe gabonye igikera ati mukigize ku ruhande imodoka itakigonga cyangwa ntugikandagire urumva ko umugambi wa ndoba wo kubungabunga ibidukikije ubugezweho niba bavuze bati umusita ati dore imbwebwe iriya ni mwene wacu ntiwice imbwebwe kirazira ubundi ni ukuvuga ngo guhabwa ibyo biranga muryango ni ukugira ngo iyo miryango yose y'abanyarwanda izabyiteho hatazagira ikinyabuzima cyangirika kandi cyarahawe abakirinda muri make umuryango uyu n'uyu kwitirirwa iki kiranga muryango ni ukugira ngo ukirinde kitazangirika nta yindi mpamvu burya impyisi abacyabo kuko ngo niba impyisi bayibonye kuko nayo iri mu rusobe rw'ubunyabuzima kuko ngo dore umucyaba arahise ariko ntabwo impyisi imico mbonera bayivomagaho ni ibitaramo no kuganira no gusetsa amahoro impyisi mu bitaramo nibyo birahari mu bacyaba ubundi abacyaba nyirizi ni kiranga muryango cyabo ni ndumva nakivuze ni impyisi se ni impyisi ni ugucunga ibitaramo kuganira neza gusetsa no kwidagadura ngira ngo abantu bagiye basoma imigani y'impyisi haba harimo ibisetso byinshi biganira no gutarama ariko bakayigiraho ibintu bibiri abaragwa mu bantu n'abarema amahoro ngira ngo inyamaswa zose zo mu ishyamba mwagiye musoma imigani nta mpyisi nta nyamaswa yigeze igirana umubano n'izindi nyamaswa nk'impyisi yabanye na za bakame ibana n'inzovu ariko byose bikarangira izanye ibindi bya za komedi ibintu by'ibisetso ngira ngo muzagende musoma naho ngaho abacyaba bakura ikiranga muryango cy'impyisi ku byo babigiraho gutarama kuganira no gusetsa kurema amahoro ndetse n'intuza n'abarangwa amahoro muri make rero ni icyo ngicyo reka noneho rero dukomeze ariko kungendana kandi mpagarariye imbaga buriya bakame ntiyarenganye bakame oya buriya bakame rero wenda yaba yararenganye ariko mu igena ntekezo rya ndoba ashobora kuba yarasanze asanga mu muryango mugari w'abanyarwanda ntacyo bakame imariye iwumariye wenda bararebye basanga bakame ni indyarya bakame igira ubunebwe urukwavu tutaguma muri bakame urukwavu basanze rugira ubunebwe ntabwo rushaka kwikorera
ngo rutere imbere ahubwo rutega amakiriro ku bandi ku buryo ruzazanamo uburyarya n'urutubuzi rugira ubwambuzi bushukana kandi icyo ni icyaha mu Rwanda gihanwa n'amategeko ribu yarutwara muri make rero ni ushobora gusanga hari inyamaswa nyinshi abanyarwanda batabonaho icyitegererezo cyatumye babikura mu birangamuryango by'abanyarwanda noneho rero nkomeze kuri icyo wabajije hari abantu benshi bigeze kumbaza ngo ese koko ingwe ihuye n'umuziga ntabwo yamurya ngo ahubwo iramuherekeza ikamugeza mu rugo mu by'ukuri nakoze ubushakashatsi nsanga inyamaswa zifite uburyo zihura guhura ni n'ugukurura umuntu ukamumenya uwo ari we inyamaswa kugira ngo zimenye umuntu zigendera ku cyizere yigirira confidence urugero abazigaba iyo umuzigaba abonye ingwe ku mutima hahita avuga ngo uriya ni mwene wacu ingwe nayo igahita imusomamo yuko yarangije kumenya ko ari mwene wabo ntibikimuriye kuko ingwe yo ibanza gusoma umuntu ibyo ayitekerezaho inyamaswa burya iyo ugiye kuyicira kumenya igatangira kwitegura kukurwanya bitewe n'umwuka n'ibyo userukanye mu gihe ugiye guhura nayo iyo kubonye useka ikareba mu bwonko bwawe ikabona uratekereza utiriyangwe ni mwene wacu nayo ihita itangira kugarura icyizere iti mpuye na mwene wacu w'umuzigaba ntabwo agiye kundwanya ahubwo duhe guhuza urugwiro ikaguherekeza ikakugeza mu rugo kugira ngo hatagira indi nyamaswa cyangwa se ikindi cyakwakura kikakwangiza ubwo nibwo bushakashatsi nakoze kuko burya inyamaswa nk'ingwe ngo ikurura umuntu mu birometero biri hejuru y'icumi kuko ngo muri birometero biri icumi ingwe iba yamaze kumenya ko uri hafi kuje muri iryo shyamba icyo gihe yari imaze kukubona ihita imenya ikikugenza niba muri buhure mukagundagurana cyangwa se niba uri umwene wawe umuzigaba cyangwa abandi bayiranga nk'abahavu cyangwa se abahinda igahitamo kwitegura kugirana nawe umushyikirano muri make ubwo nibwo busabane inyamaswa z'ishyamba ibirangamuryango by'abanyarwanda bigirana n'imiryango ihagarariye.